Yese kama ngire mfata aka kanya bashimire cyane kandi bayikaze inshuti zacu ndizere ko marewe neza cyane aho merere hirya no hino ku isi ni breaking news na makuru abagezwe twa twabateguriye ngo menye kwirya n'ino byifashe ni igihugu cya Republika ya Demokarasi ya Congo kimaze iminsi mu ntambara na 23 umutwe wabaye bamba ndetse wakomeje kugaragaza imbaraga zidasanzwe imbere ya FARDC isikari cya leta ya Congo ndetse muri imirwano FARDC yakomeje gushaka abafatanyabikorwa ngo bafatanye ku rugamba ariko biba iby'ubusa Republika ya Demokarasi ya Congo yitabaje ibihugu birimo Ubushinwa, Uburusiya ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitabaza abacanshuru ndetse iri gushaka kuzana Black Waters kutagwa Republika ya Demokarasi ya Congo kugira ngo ayinaye 23 byose ni mu magezi cyangwa se ubwenge bwo gushaka gutsinda 23 no kwigarura ibice byose 23 yabambuye dore ko 23 yakomeje kugaragaza yuko idafite gahunda yo gutsindwa Ibihugu by'Iburayi nabyo bisanzwe biri mu ntambara iri kubera muri Ukraine, igihugu cya Ukraine gihanganye n'igihugu cy'Uburusiya kuva mu mwaka 2022 kugeza kwa kabiri uwo mwaka. Uburusiya bwatangije ibitero byeruye kuri Ukraine. Ibyo bitero byaje gutuma Uburusiya bukomeje kugaba ibitero bitavanaho ku mijyi itandukanye n'ibice bitandukanye bya Ukraine kandi bashaka kurikiswe kwigarura ibice bimwe by'umurasirazuba bwa Ukraine ndetse basa n'ababirangije Donbas na Donetsk basa n'ababyishyizeho ariko byanzwe bikomeye cyane n'igice cya n'igihugu cya Ukraine ubwacyo cyavuze ko kitifuza iyo mikorere nkwibutse yuko kandi na Republika ya Demokarasi ya Congo yikanga ikitwa balkanization byahumiye kumira ari kandi ubumunsi bashinja u Rwanda kwangarirwa rutera inkunga 23 n'ubwo u Rwanda rwakomeje guhakana ibyo bivugwa nago byigeze byemerwa na Republika ya Demokarasi ya Congo Icyo nje kukubwira nuko kuri ubu hari ubufatanye mu bya gisirikare butangiye kuvugwaho hagati ya Republika ya Demokarasi ya Congo na Ukraine abajya ubufatanye mu bya gisirikare ndetse na diplomasi kugira ngo bakomeze ubufatanye biratekerezwa yuko biratekezwe yuko bo Ukraine yagitera inkunga ikomeye cyane Republika ya Demokarasi ya Congo mu kwihereza ifaro indege z'intambara n'amasasu mu gihe Ukraine yaba imatanze ku byo yaba yahawe n'ibigo by'Iburayi benshi aya masezerano basa n'abayanenze ndetse batangira gutekereza bati se ibigo byose biri mu kaga bizafata nyagute mu byamasezerano bimeze bite se byabaye ryari reka mbikubwira ariko kandi wibuke gukora subscribe n'ubwo mbigeze kuno murongo kugira ngo tujye tubana nawe utavunitse Republika ya Demokarasi ya Congo na Ukraine byemeranije ubufatanye mu bya gisirikare no muri politique ndetse na diplomasi byavugiye umuhango wo gufungura ambasade ya Ukraine muri Congo wabaye ku munsi w'ejo hashize ku wa gatatu itariki 10/2024 mu kiganiro yahaye abanyamakuru minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine akaba n'intumwa idasanzwe ya Ukraine muri asazwa bwo hagati na Afrika Maxim Subiki yemeje ko Ukraine yifuza kuvugurura ubufatanye bwa gisirikare bwari bwaratangiye guhera mu 1990 na Republika ya Demokarasi ya Congo intego nyamukuru y'uruzinduko bwana Maxim Musubeki muri Congo ari gukaza umubano bya gisirikare no gufungura ambasade ikinshasa yagize ati ikigamijwe no gukingurira iyi page nshya mu bihugu byombi mu by'ubufatanye bwa politique diplomatie ucuruzi na gisirikare twa dusanzwe dufitanye umubano kuva mu myaka ya 90 byumvikane ko turaziranye cyane Yongi hagira ati ikiganiro kuri telefone hagati y'abayobozi ba Ukraine na Congo Vladimir Zelensky na Félix Antoine Tshisekedi muri kana 2022 cyahaye imbaraga zikomeye mu iterambere ry'ubufatanye Ukraine isanzwe yugarijwe n'intambara yihuje n'Uburusiya muri iki gihe basanzwe bahanganye bikomeye rero ni intambara nanone Ukraine ikimaze iminsi irwana ndetse kuyitsinda bisa n'ibyananiranye Intambara barimo kugeza ubu rero ni intambara imaze gutakaramo ibihumbi byinshi by'abasirikari ndetse ikaba itegereje inkunga yemererwa na Amerika mu gihe Congo nayo itorewe n'umutwe 23 kugeza ubu imaze kwigarura ibice byinshi byo mu ntara kiva mu Majyaruguru kuba ibihugu byombi bigeramiwe byugarijwe n'izo ntambara hari abibaza uko bizashimangira uwo mutekano kandi bitorohewe bakashyiraho kandi bikabatera ababibona nyine bikabatera kwibaza niba ibingi bibasinye cyangwa se bari gusinya bizatira umusaruro bitanga kandi impande zombi n'ubundi nta mutekano zifite mbese udafite umutekano yajya kutanga kwa mugenzi we ari Republika ya Demokarasi ya Congo ngo ikeneye abafatanya ibikorwa bayizanira imbaraga zo guhangana n'umwanzi hanganye nawe ari we 23 nubwo nanoneho bongeraho u Rwanda ni mu gikari na Ukraine nayo ikeneye uwayifasha guhangana n'Uburusiya icyakora muri iyi minsi Ukraine yo iri gukora n'ibitero kutaka bw'Uburusiya aho iri kugenda igaba ibitero bitandukanye bya za drone ku bice bimwe na bimwe by'Uburusiya aho basa n'abatangije nayo intambara yeruye ku gihugu cy'Uburusiya igiye kuva muri Ukraine yerekeje muri Uburusiya niko benshi batangiye gutekereza nyamara ngo bizakomera cyane
Zelensky mu gihe Putin afite nanone Belarus yo kumufasha guhanda Ukraine mu gihe ibisasu bimwe byaturuka muri Belarus kwa Alexander Lukashenko mu gihe yabacyagutse kurasa Uburusiya nyamara ngo kandi yanambara itagukiramo abantu benshi mu gihe Ukraine yabitangiye ibitero byeruye cyane kuri Russia Russia ite yihaniza cyane Ukraine kandi gihita bituma ibihugu byo muri OTAN byose byinjira mu ntambara bigatuma kandi n'Ubushinwa nabwo buza mu ntambara maze gakubitanira muri Ukraine mu gihe kandi muri Republika ya Demokarasi ya Congo abazi ibiri kubera muri kano karere babona neza n'ubundi kari bya bihugu by'ibihangage birimo kwarwanira bamwe bashyigikira uruhande rwa 23 abandi bagashyigikira uruhande rwa Republika ya Demokarasi ya Congo ku buryo umutungo kamera amabuye agace muri Republika ya Demokarasi ya Congo n'icyo kirebwe kirajwe ishinga cyangwa se kibashahangayikishije kimwe ngo ni muri gahunda kugabanya abatuye Republika ya Demokarasi ya Congo badafite umumaro ibyo baturage ba kongomani bavuze bati niba Monisco yaraje kutindira umutekano kukiyemera ko batwica imbitwe nyishyamba yaza kurasa Monisco bagahunga igatererana abaturage ubu ngo abangaba bari mu biki bamwasise nguze bavuga yuko ibingibi biteye inkeke ndetse genocide ikomeje gukorwa amanywava kandi ntagire ikintu na kimwe kiyivugwaho ahubwo abantu bakomeza kwirebera bakavuga atoke ibyo bizagenda bizarangira aho ngaho nyine bakomeza kureberera nyamara nta kintu bakora kuri ibyo bibazo byo muri sezo bwa Republika ya Demokarasi ya Congo Republika ya Demokarasi ya Congo kandi biravugwa yuko muri iyi minsi yanganye na 23 kandi ishaka kongera gutsinda mu yari gukorana amasezerano n'ibihugu mwibanga rikomeye cyane cyane byiyemeje gutabara ubu Republika ya Demokarasi ya Congo kandi gusinya amasezerano y'uburyo bazagabana ibirombe nibamara kwirukana na 23 Igihugu cy'Ubushinwa ni kimwe mu byasinye amasezerano akarishye cyane n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo aho Ubushinwa bwasinyanye na Repubulika ya Demokarasi ya Congo gucukura amabuye y'agaciro hanyuma Repubulika ya Demokarasi ya Congo yo ikagibona kimwe cya gatatu cy'umusaruro mbumbe uba byaturutse mu mabuye y'agaciro hanyuma kandi Ubushinwa bukanabakira ibikorwa remezo birimo imihanda amashuri amasoko n'ibindi byabaye ngombwa kubutse ko kuri Repubulika ya Demokarasi ya Congo icyo yerekeje amaso gikomeye cyane ni Kinshasa Arena barimo kubaka ni ariyo nizabikomeye cyane ndetse benshi batangiye kubona ko ishobora kuzaba ariyo ya mbere muri East Africa nini kandi ngizaba ari na nziza ku rwego rukomeye cyane ni mu gihe ariko nanone muri kano karere ka East Africa nta buzinangagiza yuko u Rwanda rwo rwagize intare arena hanyuma rugira na Beka arena cyangwa se inzu iberamo imikino kurenza abandi bose bwo rero birumvikana ku Republika ya Demokarasi ya Congo ni gutera intambwe ngari kuri kubaka icyarutura bivuze ngo abashinwa baba bafitemo uruhare rukomeye Tshisekedi ngo yemeje kuzana iterambere muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ariko benshi bamunenga yuko ku butegetsi bwe umutekano wabaye ingume udapfa kuboneka ku butegetsi bwe bityo nibyo bakora bidashobora ngo kuba bizaramba AFC 23 gahunda afite ngo nukuvana Tshisekedi ku butegetsi ese Tshisekedi agiye kubona ibifaro bitutse muri Ukraine biha amabendera ya Ukraine maze basimbuza ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo bagiye kubona kuri zimwe mu ndege za Ukraine za drone ese bazabona ku bisasu bahawe n'abanyaburayi maze bize muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ngira ngo muri ke tubihanga amaso ndabashimiye cyane mu kubwe neza shalom